Mom Harry, we want to say goodnight to you. Aka ni agasomanuye kacu k'uyu munsi bakise As It Was cyangwa se nk'uko byahoze. Kora subscribe tujye tubana neza cyane umunsi ku munsi. Ati hari ikimpagarika, ati uburemere bw'isi bugenda bunsubiza inyuma. Ati fata ikiganza cyanjye unkomeze. Ati se ubundi kuki tutahagararira hano? Ati nta gisigaye navuga mu gihe ibintu byose ndi kubona mu nzira bimbangamira. Ati birasa nkaho kukwibagirwa cyangwa se kugusimbuza byananiye. Ati birasa nkaho ari njye uzahaguma njyenyine. Ati muri iyi si nitwe twenyine turi hano. Ati ariko uranabizi ko ibintu bitari nk'uko byahoze. Ati muri iyi si nitwe twenyine turi hano gusa. Ati kandi urabizi ko ibintu bitari gucya byahoze. Ati nk'uko byahoze. Ati ariko uranabizi ko ibintu bitari nk'uko byahoze. Ati kubera icyo utitaba telefone hari kuba wenyine ntabwo bikubereye kabisa. Ati se ni iki cyatumye wicara kuri sima wenyine? Ati ni ubuhe bwoko bw'imiti muri iyi minsi uri gufata? Ati telefone irasona nta n'umwe uza kugufasha. Ati kandi urabizi ko papa wawe aba wenyine. Ati arashaka kumenya byibuze nimba umeze neza. Ati muri iyi si nitwe twenyine turi aha kandi urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byari biri mbere. Ati muri iyi si nitwe twenyine turi aha. Ati kandi urabizi ko ibintu bitari nk'uko byahoze. Ati nk'uko byahoze. Nk'uko byahoze ni akaririmbo keza rero cyane. Nk'uko byahoze. Urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byari biri mbere. Ati subira mu rugo umere neza. Sinifuza kuvuga uko byahoze. Ati yataye Amerika abana babiri baramukurikira. Ati ibyo ntabwo ari ibintu nakifuza gusubiramo. Ubwo rero twabanye neza, subscribe, share na comment. Aka karirimbo ni keza cyane. Nk'uko byahoze. Urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byari biri mbere. Nk'uko byahoze. Nk'uko byahoze.